ko nakongera ahandi nari mfite, noneho tukaba twagwatiriza akanyana mu cyaro, tukazagafatiraho ubuzima mu gihe kizaza. Ariko ikibazo naje kugira, kuri ariya mafaranga ari kuburaho 10. Ari kuburaho amafaranga 10,000? Yego. Ubashije kuba wabona ahandi hantu wakura 10? Hari ikibazo maze iminsi nibaza, nakikubaza bakinsubiza? Sha, nta kibazo, nagusubiza. Utaraza, mbere y'uko wimukira, nta wundi mukobwa mwakundanaga? Sha, ntari nasanga rero ntabwo ibintu byo gukundana nabikora, ntabwo byari bindi. Icyo kibazo nari mfite. None se wenda mboneyeho kugukopera, mbere y'uko duhura n'uyu musore mwakundanaga? Ese nanjye ko mba nibereye hariya mu rugo, ntabwo nkunda gusohoka. Okay, ubu nyine urabona kuza hano kwanjye harimo imigisha myinshi, harimo kuhabona umukunzi, ahantu heza hameze neza, nta rungu cyane, byiza pe. Yego. Nanjye irungu ryawe ryaranyishe, Imana irakunzanira nyine. Urumva nasubijwe nawe usubiza. Yego. None se gusa ako si warakeye? Nta kintu wansobanurira, tuzi ko wakunda. Kandi ndagushima kwiyumvaga. Ndashakaga yuko wenda bitakugoye twaba turi kumwe umugoroba wose. Gusa kugera nimugoroba? N'ubundi filime twari kureba amasaha nk'abiri, maze isaha y'itatu. Wenda 1:30. Rwose cyane, icyo wagira isaha urakizi cyane, urumva nshaka ko njyewe nawe twaba. Twabona ese ikibazo sidukundana se? Turakundana kandi cyane, twiryamye tumwuka. Turyamye? Shaka cyangwa bibabyumva. Mbe Mata? Matayo, Karame rwose. Mba nkubaze. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Nkuretse kumva ngo washyogoranyije na Diane, ntumbwire byagenze bite? Diane se? Aha, Diane se, Diane nyine nsanzwe nicaye hariya nyine n'iby'abana ntabwo wabitinda. Oya, ntabwo ari iby'abantu. Umuntu wiga muri segonderi se n'umwana ku buryo yaza gutukana nawe ukavuga ngo ni iby'abantu? Biriya rwose nta kintu babitwaye, nta kintu babitwaye. Mba narakubwiraga buriya iyo kiba ikibazo kirenze. Ntacyo bitwaye, ni amahoro. Ariko ujye umenya ko azamukiraho hariya, ukazasanga aragiye zamura ubugeso iwawe, ntanjye akazashyira akantu cyangwa n'abandi akabatuka. Nyine yaraje n'ubundi nyine urabona hari ukuntu umwana aza ashobora kuba yabyutse nabi, urumva aba yabyutse nabi, noneho akaza akakubwira nyine, ariko nyine ibyo nta kintu bitwaye bose wanjye, nta kintu bitwaye rwose. Yamutse nta byo kubyuka nabi. Umuntu wese uzajya ukubwira nabi ujye umbwira, kuko biriya n'urwayi uba worora kandi rw'ibintu bibi. Umuntu azamuka kuriya utamuhana ukazagera ngo uramugirira neza, kandi ugasanga ahubwo waramushutse. Ndabyumva, ariko nyine uretse ko urampamagaye ubundi ntanagushakaga. Ubu ndangije kwisiga kano, reka kananisige kano. Nza kuba umunyamujyi. Ndakurahiye. Ayi nka se nitaturutse. Ndayitokoje tu. Ayi karabaye. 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 Kagoye. Noneho ibintu icyo ugiye kuzajya unkorera. Umaze kumenyera bigeze aha ngaha? Bene aka kageni. Ntihanganire. Tukwihanganire se byagutunguye? Byagutunguye se biguyeho? Oya ntabwo nabikora. Ubwo ugiye kumbwira ntabwo wabishakaga. None se dini ko muba mubona ndi umwana nyine utuye mu basirimu mwamwe, ngo reba ukuntu mba nshaka kwigira umusirimu. Mbese wagiye ubisaba ukareka kubitora batabiguhaye? Nadusanze ari akuntu uzira ku idirishya ndavuga ati reka. Nese uzi ukabintira iyo uzi ukabinsobanura kubutwe. Ubuse wari bubimbwire nakubona? Mbabarire pe, mbabarire. Wari bubimbwire? Wari bubimbwire? Oya ntabwo nari kubikubwira ariko rwose mumbabarire ntabwo nzongera nzambatiye. Ntabwo sinavuga ngo tutazongera guhurira mu yindi kesi. Ubu si ubwa kabiri. Mumbabarire rwose ntabwo nzongera. Nubwo nabyo bikeneye ko bifata ubijyane ariko njyewe ntitwongera guhura nk'ibi bintu. Njyewe uzafata inzira usubire iyo wavuye. Niba wumva kubana nanjye bikunaniye mu mahoro uzongere utahe. Kubana nanjye niba bikunaniye uzasubira iwanyu. Ariko njyewe njya nkubangamira. Urashaka gusubira iwanyu? Ntabwo mbangamira rwose. Ntabwo nzongera ubijyane. Umva ahubwo nzaza mbikora gake ahubwo. Buri kintu ariko abana b'abakire bifata ubijyane bifata byose nzabibamaraho ye ngo nibifate bijyane ngo byose bijyane ibintu ntabijyana nanjye rero. Wanshakaga? Nshakaga rwose. Utari wambwiye. Nanzi ko ariko ndi bugutume aho Kagoye. Ibyo ubwira Diane niba ufite ikibazo ambwira. Nta kibazo rwose. Hano nyine agasigara kari kanshiranye. Kandi nyine numvaga mfite n'inyota. Uracanywa itabi? Siko ariyo mpamvu urarukorera umuntu akagira ngo ni impongo zateye muri karitsiye. Itabi zo kubaririza. Itabi se? Reka hora nta kantengushye urabona irambeho ndaramo bose. Kandi hari umuti bambwiye utuma umuntu areka itabi. Wawunagize. Umuntu ngo afata ikimonyo akagitekera mu itabi akarima. Uwo muti ntawugerageza? Umuti ntabwo nawugerageza rwose. Wagutwara iki? Reka kuriya reka kubwite. Iyo maze gutekamo agakamba kanjye rwose imbeho nta bijya inyinjira. Ariya rero Matayo ntabwo wari warabimbwiye ariko itabi ujye umenya ko atari ryiza. Kuko ushobora kurinywa wicaye hariya ugasanga umwana urimo ukoropa hano bakagurire cyangwa n'abariya bari mu nzu kuriya rigenda ribanukira uba urimo ubangiye. Bose nyine ihangane sibyo ntabwo nzongera n'inzara yanjye. Uzajya kunywa itabi ujye usaba uruhushya ugende hirya ku buryo ntawe rinukira. Riba ari iryawe cyangwa rihumura sinzi kubyita. Riba ari iryawe wenyine. Nta kibazo rwose bose ahubwo nyine tuvuge ko icyo kibazo. Amafaranga se washaka angahe? Ubu se ari kumpa nka bingahe? N'ubundi izo naguhaye ejo bundi ukwezi kwari kwashize. Nyine nta mafaranga yaguhaye. Yampaye ariko nyine reka no mu rugo ubakeneye bambwira ati dore wagiye mu rugi waragafashe ibintu byaremeye. Buri kwezi gushize uba ugomba kugira ayo uboherereza. Numva rero ntayabahaye. Washakaga angahe se? Nashakaga nka 7 byonyine rwose. Mbese harya uhembwa 15. Nzi ubwo 7 amatariki ageze aha ngaha ubwo ntufashe mu kwezi gutaha. Ejo se ntuhita wigendera. Ubu ntabwo uramfata nk'inyangamugayo koko. Ubu urashaka kongera kujya kunywa inzoga bikugendekera bwa cyane. Cya gihe burya urumva naragemura n'abandi basaza bari abasaza bose. Wivuga menshi. Ubwo rero Diane aguhe ayo afite kuri telefone ufate nayo. Murakoze. Ibintu byo gusenda ntabwo bikora iwanjye. Inzoga nkeya uyikeneye ibyo byitaye ibyo uzanarira. Itabi ntacyo rimaze. Sureba mutu ndangire. Ejo bora abasaza batuye hariya hepfo nzababwira ibyo ni ibintu byoroshye. Sawa, jya mu kazi kawe, ariko nuzagira ikibazo ujye umbwira, nta byo kuvuga ngo uragiye ngo wigunze hariya. Ana nta kibazo uzahagera. Ubundi reka nkubwire, niwe mukire wenyine, umukire urumva nabonye mvuga ngo nguyu turahuje, tuzabana ubundi mpaka mpfuye. Oya, nta kibazo. Urumva? Sawa, akazi keza. Nawe mujye munsi mwiza bose. Niko ushaka ugiye? Iki ngiye guhaha. Ugiye guhaha? Ngiye guhaha nyine. Bambwiye ko nta mwana wemerewe gusohoka hano. Bande babikubwiye? Bande babikubwiye? Uretse izi saha. He. Uretse He. izi saha nta mwana wemerewe gusohoka aha ngaha, turumvikana? He. Njye se ndi umwana? Bagushinze abo bagushinze, njyewe ndi umukozi hano. Uzi ko wa mwana wakina. Ariko rero papa, twubahane, utanyibutse iby'inkoko zanjye n'ingurube zanjye, turi kumvikana? Ubizanye? Mbizanye nese urumva udashatse kubinyibutsa? Aha ni mu kazi, ntabwo wemerewe kugira ibyo Kazi. ngibyo. Nimba barabikubwiye se, bavuze ngo izina Kagoyire ntirigasohoke hano, bazaza barya bate? Buri mwana wese noneho ntabwo wemerewe gusohoka hano. Ntabwo yemerewe gusohoka hano, ariko ubundi ibyo wivugisha ni ibiki ubundi? Bareka mbaze nkubwire. Umbwira iki? Nagukubita. Wankubise se, wankubise cyangwa uzi ko nyikiri iwawe? Subira hariya se, njya hehe? Subira inyuma. Ntaho nsubira. Urasubira inyuma, ntusubira inyuma. Hindutse uhasubira. Aha ni ku kazi, aha ntabwo ari mu rugo. Nimba ari ku kazi se ndabizi. Subira hariya rero. Masubire se barye bate? Barye bate? Barye bate nyine. Bose yambwiye ko nta mwana wemerewe gusohoka aha ngaha izi saha. Izi saha se ubwo se ni nijoro? Ibyo utagiye guhaha kare ugiye kubizanira ijoro. Papa, twumvikane, njye udatuma nkubahuka. Itonde. Nitonde se iki? Urasubira inyuma, ntusubira inyuma. Njye naho nsubira, urumva? Reka nicare noneho ntegereze ndebe icya mbere, ntabwo Ningenda se. Ntabwo urenga aha ngaha. Ndagenda none. Ntabwo ushobora kuharenga. Ariko muri ibyo, ariko papa, ubundi uzi ko njye nyishyura umwana? Ntabwo ushobora kurenga aha. Hano twese turi mu kazi, twubahane. Turi mu kazi. Turi mu kazi nyine. Nyubahira akazi kanjye nawe nkuba. Ntabwo usohoka. Ariko papa, ubundi naho nsubira. Kaboy, reka mbaze nkubwire. Umbwira se, umbwira iki? Ubundi mwigise ibiki? Subira mu. Kumana, aho ngeze hose n'umukwiba kunyura kungira Kamaze nkubwire. Kunyongera k'uburiri. Icyo sinahunze. Ariko none se bararyikira? Icyo barya Urumva byose. bararyikira? Genda urebe muri depo ko nta bintu birimo. None se nimba bambwiye ngo ninjye guhaha. Urasubira mu rugo Urabona cyangwa urasubira mu. Ngwino hano. Genda nakubwiye. Uriya muzamu se mwahuye gute, muri gupfa iki? Umuzamu se? Nkeneye se muri gupfa iki ku buryo mwari muri gutongana na bene kariya kagera? Nari nigiriye ngiye kwiha. Hanyuma se ko nari kumva uri kuvuga ngo papa, uriya muziranye hehe ni se? Oya, ntabwo ari papa nyine. Ni heza papa, numvise uvuga urivanye hehe? Nuko nyine abasaza bose bakuze bamaze kurangiye nkunda kubita papa. Nese wari ugiye hehe? Nari ngiye guhaha. Nese hari ikindi mwari mwahuriramo ku buryo muhuye rimwe muhita mutongana kuriya, cyangwa musanzwe muvuga? Oya, nese ko zamakora hariya nyine, nanjye nkakora mu by'ubutetsi byanjye. Ndibuze gutekereza. Njye nkeneye kumenya ikintu mwari muri gupfa. Mwari muri gupfa ko ntabwo byumvikana. Hano mwarimu murimo muratongana. Ngo boss yaravuze ngo ntihakagire umuntu usohoka hariya. Nari ngiye guhaha, mbona aramfashe. Turibuze kubivuganaho mwese, mumbwire ikintu muri gupfa. Mushobora kuba musanzwe mutongana cyangwa hari ibintu muziranyeho bisanzwe. Mukureba niba mudasanzwe muvugana. Komeza ibyo wari ugiyemo. Aka ni agasuzuguro koko. Aka ni agasuzuguro. Ingegera y'umwana w'umukobwa nibyariye itangira kunsuzugurisha ko kunkubitira aha ngaha. Uretse sha, ndaje nyirangire nyina ahi noneho uzurebe. Noneho bazi azaza mu cyuho. Ko nifuzaga se ko uyu mugoroba twasohokana, byashoboka? Byashoboka. Byashoboka. Sha, hari agataramo nshaka ko tujyanamo, ni akantu k'akabari karimo n'abahanzi, tukagenda tukirebera nabi. Yego, nta kibazo. Turagaruka? Baraye. Ejo nari nagiye gusenga, ndara mu rusengero, ndarana n'abana twari twajyanye gusenga.